Kuri uyu mugoroba turabararitse mwese mu kiganiro tugirana na bamwe mu banditse cyangwa batanze ubuhamya bwavuyemo igitabo Survivre par la parole, kigaragaza amakuba banyuzemo ubwicanyi budasanzwe biboneye kugeza ku kigero cya genocide byahekuye umuryango nyarwanda. Ni ku mbuga zacu mumaze kumenyera guhera saa mbiri z'ijoro ku isaha y'i Kigali na Bruxelles, saa munani z'amanywa Washington DC na Montreal. Namwe mushobora gutangamo ibitekerezo ndetse no kuganira n'abatumirwa. Ikaze kuri mwese.